Ubu ngubu ndabizi ushaka kunsiga ukirukanga kubera ko ubukene bungose impande zose. Ubu ngubu urandeba ukabona ntacyo ndi cyo mu maso yawe, ko nta n'icyo nigeze kuba cyo. Gusa ariko nyemera nkubwire iri jambo mbere yuko unsiga ukagenda. Uri mu kuri koko, ntabwo meze nk'abari abantu ushaka gusanga. Gusa abo usanga nabo barimo kwirukangira abandi. Muri make urimo kubasanganira ariko nawe afite abandi basanganira. Muri make uraruhira ubusa. Kandi reka nkubwire, uransize kubera ko ubukene bungose, ariko ntabwo uzi icyo ejo nzaba ndi cyo. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo ntawe umenya aho bwira ageze. Gusa reka nkubwire, inzira zose ushaka kunyuramo ntabwo uzigera ubona umuntu ugukunda nk'uko nkukunda. Nanone kandi bagaca umugani mu Kinyarwanda ngo ukurikira twishi ukabura na duke wari ufite. Ngaho igendere, amahirwe masa.